hari ibimuriza, hari ibyateye kugira ngo arire, hari igitera, hari impamvu z'ayo marira. Inshuti yanjye muvandimwe, nagiye mbona mu kibaya kinini abantu benshi bari buzuyemo barimo barira. Basi Imana ise Mana bari abantu mbona muri kiriya kibaya bari mu kurira bisobanuye iki? Imana irambwira ngo wari urimo urira, wariraga, Imana ije guhoza, ije guhoza. Ni umuntu reka ntangire mwese mbasuhuza kandi mbifuriza amahoro n'imigisha bituruka ku Mana. Yewe niba aribwo bwa mbere umbonye, ni Prophète Bosco. Ndashima Imana ikiturinze, ndashima Imana kuba ikitubeshejeho. Yewe nawe kuba turiho ntabwo ari uko turi abakiranutsi cyane kurusha abandi bose, ni ubuntu bw'Imana. Ubuntu bw'Imana nibwo butubeshejeho, ubuntu bw'Imana nibwo budutunze, ubuntu bw'Imana nibwo butumye tubaho, ubuntu bw'Imana nibwo butumye dutaha amahoro, tukirirwa amahoro. Burya no kuva iwawe mu rugo uri amahoro ugatahuka amahoro, nabyo ujye umenya neza ko ari ubuntu bw'Imana. Ndashimira Imana rero ku bwanyu mwese tugiye kubana nonaha muri aya masaha. Imana ishimwe cyane kandi Imana ihimbazwe. Icyo nizera ntashidikanya nuko Imana iduhurije aha ngaha ifite umugambi ukomeye ku buzima bwawe, umugambi ukomeye ku buzima bwacu. Ntabwo Imana ipfuye kuduhuriza aha ngaha gutyo gutyo, hari umugambi ukomeye Imana idufite, kandi niko kuri. Umugambi we rwose urahari pe. Imana idufiteho umugambi kandi mwiza. Rero mwese mbahaye ikaze, abo tugiye kubana, yaba ari abari mu Rwanda no muri Afurika, mu bihugu bitandukanye, gukomeza no ku mugabane w'Uburayi, gukomeza no muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika no mu bihugu by'Abarabu. Aho hose wowe ubasha kumva ururimi rw'Ikinyarwanda, nguhaye ikaze, nguhaye ikaze. Imana y'amahoro iguha umugisha kandi witegure kumva Imana ivugana nayo, kuko ndabyumva ko uyu munsi hagiye kumanuka amavuta akomeye y'ubuhanuzi, hagiye kumanuka amavuta akomeye ya gihanuzi. Ndumva Imana iri buvugane natwe mu buryo buhambaye cyane, bukomeye cyane. Reka dusenge Imana ubundi dutangire. Data mwiza, Mana igira neza, Mana ishobora byose, Imana yo kwizerwa, Imana ikomeye, Imana yo kubahwa, Imana yo kwizerwa, Imana dukunda, Imana dusenga, Imana tutabona uburyo turondora, Imana tutabona uburyo tuvuga ibyo ikora. Muririmbyi Nyagasani Imana igira neza yararirimbye aravuga ngo iby'Imana ikora biradutangaza, nta n'uwamenya uko biri. Oh haleluya! Mana ibyo ukora biratangaje, imirimo yawe iratangaje, imbaraga zawe ziratangaje. Haleluya! Ubushobozi bwawe Mana buratangaje. Uri Imana y'akandi karyo, uri Imana ihindura ibihe, uri Imana y'inyembaraga, uri Imana ifite ubushobozi, uri Imana nyamana, uri Imana iriho kandi izahoraho. Ngwino ubane natwe mu mwanya wose tugiye kumara hano, uko ungana kose. Icyo duhagaritse ni amajwi yose ya kirogoya n'izina rya Yesu. Amajwi yose ya kirogoya yose aceceke katika jina la Yesu Kristo. Urakoze mwungeri mwiza, urakoze Mana yacu. Ngaho bana natwe mu mwanya wose tugiye kumara hano, mu izina rya Yesu Kristo ibi bisenzemo nizeye. Mana shimwa. Amen, amen, amen. Uranyemerera ufate Bibiliya yawe niba wemera amagambo yanditse mwahangaha muri iki gitabo. Urabumbura Bibiliya yawe, turasoma mu gitabo cy'Abaroma. Abaroma ibice 10, turasoma n'umurongo wa 20. Yes. Abaroma ibice 10. Abaroma ibice 10. Ariko mbere yuko dusoma aha ngaha mu Baroma ibice 10, munyemerere gato mubanze mugaruke hano mu gitabo cya Zaburi
ibice 12, Zaburi ibice 12, turasoma duhereye ku murongo wa 6. Zaburi ibice 12, turasoma duhereye ku murongo wa 6. Haranditse ngo kubwo kunyagwa k'umunyamubabaro, kubwo gusuhuza umutima k'umukene, none aha ndahaguruka, niko Uwiteka avuga, ndashyira mu mahoro uwo bacurira ingoni. Ndasubiramo, kubwo kunyagwa k'umunyamubabaro, kubwo gusuhuza umutima k'umukene, none aha ndahaguruka, ndashyira mu mahoro uwo bacurira ingoni. Nzanye ubuhanuzi nkawe n'Imana kugira ngo nkuzanire muvandimwe wowe unteze amatwi ufunguye iyi video. Ni ubuhanuzi buvuga ngo yewe urira, Imana ije guhoza. Yewe urira, Imana ije guhoza. Reka mubwire, ntabwo Imana yaguhoza amarira utarize. Ntabwo Imana ishobora kuguhoza amarira utarize. Habaho igihe cyo kubanza ukarira, hakabaho n'igihe cyo guhozwa n'Imana. Tujya turirimba indirimbo abantu bakaziririmba muri teori ngo Imana ngo izaduhanagura amarira twarize. Nibyo kandi izayahanagura, ariko uzabanza urire. Ntabwo Imana yaguhanagura amarira utigeze urira. Rero kuba uyu munsi wari uri mu bihe byo kurira, kuba uyu munsi wari uri mu bihe by'agahinda, kuba uyu munsi Imana ikwitegereje ikabona wari uri mu bihe by'umubabaro, ikavuga ngo yewe urira, Imana ije guhoza. Ndagira ngo ubu buhanuzi ubwumve cyane, ubu buhanuzi ubutege amatwi cyane, ngo yewe urira, Imana ije guhoza. Yewe urira, ntabwo umuntu ashobora kwifata ngo arire adafite ibimuriza. Banyumva neza? Ntabwo umuntu ashobora kwifata ngo arire adafite ibimuriza. Haba hari impamvu. Nubona umuntu ari kurira, ntugatekereze ko yapfuye kurizwa n'ubusa, ntugatekereze ko yapfuye kwifata ngo arire. Oya, hari ibimuriza, hari ibyateye kugira ngo arire, hari igitera, hari impamvu z'ayo marira. Inshuti yanjye muvandimwe, nagiye mbona mu kibaya kinini abantu benshi bari buzuyemo, barimo barira. Basi Imana ise Imana, bariya abantu mbona muri kiriya kibaya bari mu kurira bisobanuye iki? Imana irambwira ngo banza utege amatwi wumve ubutumwa nguhaye. Nguhaye ubutumwa buvuga ngo yewe urira, ije guhoza. Yewe urira, Imana ije guhoza. Inshuti yanjye muvandimwe, urimo urarira, urababaye, urihebye, utse umutima, urabona nta nzira, ibikuriza birahari, impamvu z'ibituma urira zirahari nyinshi, ariko Imana iravuze ngo yewe urira, Imana ije guhoza. Yewe urira, Imana ije guhoza. Yewe urira, Imana ije guhoza. Imana ije guhoza. Yewe urira, Imana imanukiye guhoza. Ntarakomeza rero, ese wizera ko Imana yaguhoza ayo marira? Ese wizera yuko Imana ayo marira yakuraho? Ese wizera ko Imana yakumaraho gahinda? Ese wizera yuko Imana uwo mubabaro ufite yawukumara? Ese wizera yuko Imana yahindura ibyanze guhinduka iwawe? Ese wizera ko Imana yagira icyo ikora mu buzima bwawe? Kuko ibikuriza byo birahari, impamvu z'ibituma urira birahari, ariko Imana irimo iravuga ngo yewe urira, Imana ije guhoza. Niba wizeye yuko Imana yaguhoza ayo marira uri kurira, ukaba ubyizeye ko Imana yaguhoza, babarira mbere yuko nkomeza ubanze wandika muri commentaire. Reba ahantu bandikira comment uvuge ngo ubu buhanuzi Imana ndabwakiriye 100%, ndabwakiye, ndabwizeye. Nizeye yuko Mana uje kumpoza amarira, nizeye yuko Mana uje kumara umubabaro, nizeye yuko Mana uje kumara agahinda maranye iminsi, nizeye yuko Mana uje kwitamurura mu buzima bwanjye, uje kugaragara mu buzima bwanjye, uje guseruka mu buzima bwanjye, uzamwe no kuntabara. Haleluya! Ngo yewe urira, Imana ije guhoza. Igihe nahabwaga iriyerekwa, Imana yambwiye ku bantu 7 bari mu kurira.
bantu barindwi nje kuba babwira baribo bantu barindwi Imana yabishuriye. Ushobora kuba urimo, ushobora kuza kwimva muri abantu barindwi. Niyo mpamvu ngusaba kugira ngo utege amatwi buno buhanuzi bwose, ukurikire buno buhanuzi bwose, ubwumve witonze, wirinde guhuzagurika, wirinde kurangara. Hari abantu Imana ibirimo ivuga bo bakarangara ugasanga hari ibindi urangariyemo. Ntabwo ari igihe cyo kurangara, ni igihe cyo gutega amatwi ukumva icyo Imana irimo ivugana nawe. Yewurira, Imana ije guhoza. Wowe urira, Imana ije guhoza. Imana ije guhoza. Imana ishimwe cyane. Hari abantu barindwi rero, barindwi. Ni abantu barindwi Imana yavuganye nanjye. Imana ishimwe cyane. Abantu barindwi Imana yavuganye nanjye ije guhoza amarira. Bakwisanga muri abantu barindwi. Ari we Imana irimo ibwira. Ari we Imana irimo ibwira. Imana irimo ibwira ko ije guhoza amarira. Imana ishimwe cyane. Imana ishimwe cyane. Ariko twibuke rya jambo tumaze gusoma riri mu gitabo cya Zaburi ibice 12 n'umurongo wa 6, aho ijambo ritubwiye ngo kubwo kunyagwa k'umunyamubabaro, kubwo gusuhuza umutima k'umukene, nonaha ndahaguruka ndaza gushyira mu mahoro uwo bacurana ingoma. Ijambo narikunze cyane. Si ubwa mbere nari ndisomye, ariko nongeye kurisoma numva nongeye gufashwa. Nongeye gusomera ijambo numva nongeye kuzuzwa. Nasomye ijambo numva nuzuye Umwuka Wera. Nasomye ijambo numva nuzuye imbaraga z'Imana. Nasomye ijambo nanone numva nuzuye iyerekwa ridasanzwe. Nshuti yanyu muvandimwe, kubwo kunyagwa k'umunyamubabaro no gusuhuza umutima k'umukene, ni nonaha Imana mbira iraza guhaguruka, irahaguruka ishyire mu mahoro uwo bacuraga ingoni. Banyumva neza? Imana ishimwe cyane. Yewurira, Imana ije guhoza. Yewurira, Imana ije guhoza. Yewe ubabaye, Imana ije kumara umubabaro. Yewe ufite intimba, izo ntimba Imana ije kuzikura umutima wawe. Haleluya. Hari impamvu zibikuriza. Hari impamvu zibikuriza. Imana yabibonye ko hari impamvu zibikuriza, zirahari. Ariko yewurira, Imana ije guhoza. Umuntu wa mbere Imana yambwiye ije guhoza mu bantu barindwi nahishuriwe n'Imana. Imana yambwiye ngo ni umuntu umaze iminsi uri mukurizwa n'uburwayi. Umuntu umaze iminsi uri mukurizwa n'uburwayi. Reka mubwire muvandimwe, hari igihe indwara zikugeraho, hari igihe uburwayi bukugeraho bukakuzengereza, hari igihe indwara ikugeraho ikakubuza gusinzira, ikakubuza kuryama, wajya kuryama bikakunanira, kubyuka nabyo bikanga. Nshuti yanyu muvandimwe, ukabura amahoro mu mutima, ibitotsi ukabibura, gusinzira bikanga, ikiganiro kikabura. Nshuti yanyu muvandimwe, ukumva wakwibera mu bwigunge wenyine kubera impamvu z'uburwayi bugize gute buri mu mubiri wawe, buri mu buzima bwawe. Ndakumenyesha iki kintu, ndakubwiza ukuri yuko muvandimwe, wowe unteze amatwi, wowe uri mu nyumva, ayo marira umaze iminsi urira uyaririshwa n'izo ndwara ziri umubiri wawe, Imana irimo iravugana nawe ngo ije guhoza. Iraguhoza gute? Iraguhoza imaze kurambura ikiganza ku mubiri wawe, ibanze yirukana izo ndwara ziri mu mubiri wawe, ibanze guha amagara mazima, ibanze guha umubiri muzima. Kuko Imana irabishoboye kuba yaguha amagara mazima, kuba yaguha umubiri muzima. Imana irabishoboye, Imana yabikora. Haleluya, haleluya, haleluya. Imana yabikora. Nubaho mvugira ahangaha ndumva Imana imbwira yuko hari abantu bari gukurizwa n'indwara. Hari umuntu uri gukurizwa n'uburwayi. Uburwayi bumereye nabi, burababaye, urihebye. Abaganga bakuzaniye ibisubizo by'indwara bagusuzumyemo, basanze ari kanseri, basanze ari diyabete, basanze ari indwara z'umutima, basanze ari indwara zitoroshye kuvurwa. Urihebye, amarira ari menshi. Ariko Imana iravuze ngo izanywe no guhoza. Imana ije guhoza amarira. Imana ije guhoza abarira. Imana ishimwe cyane. Imana ije guhoza abarira. Yewe urira, urizwa n'uburwayi, Imana ije guhoza. Kandi si kera narababwiye ngo ijambo Imana ivuze ringana n'ikikoze. Iyo Imana ivuze ngo ndagutabaye, jya uhita wizera ubutabazi. Iyo Imana ivuze ngo ndagukijije, jya uhita wakira gukira. Iyo Imana ivuze ngo ndakuzamuye, jya uhita wakira kuzamurwa n'Imana. Iyo Imana ivuze ngo naguha imbago zawe, jya uhita wakira kwagurirwa imbago. Iyo Imana ivuze ngo mpinduye amateka, jya uhita wizera guhindurirwa amateka n'Imana. Kubera ko ijambo Imana ivuze, bisubiremo, ringana n'icyo ikoze.
turi kumvikana, turimo turagendana. Ijambo Imana ivuze bingana n'icyo ikoze. Haleluya, haleluya. Ijambo Imana ivuze ringana n'icyo ikoze. Wa muntu we urimo urizwa n'uburwayi, wa muntu we urimo urizwa n'indwara, tega amatwi wumve icyo Imana ivugana nawe. Haleluya, haleluya. Ikiganza cy'Imana kikurambuweho, ikiganza cy'Imana kikurambuweho, ikiganza cy'Imana gikiza kikurambuweho. Aka kanya akira gukira, aka kanya akira amagara mazima, aka kanya akira umubiri muzima, aka kanya ndagusengeye mu izina rya Yesu, akira amagara mazima, akira umubiri muzima nonaha mu izina rya Yesu. Aka kanya akira gukira nonaha, akira gukira mu izina rya Yesu. Uwiteka Imana aravuze ngo aka kanya akira gukira nonaha, akira amagara mazima. Ubwo burwayi Imana irimo irabushiririza, ubwo burwayi, izo ndwara Imana irimo irazikura mu maraso yawe, mu mubiri wawe, zirimo zirasohokamo, zirimo ziravamo mu izina rya Yesu. Ndagusengeye wowe basanzemo kanseri, ndagusengeye aka kanya. Ndahamagara imbaraga z'Imana zikiza, ndahamagara imbaraga z'Imana zibohora. We basuzumyemo kanseri kwa muganga bakavuga ko urwaye kanseri, bakakubonamo kanseri, ndagusengeye mu izina ry'Yesu. Iyo kanseri Imana yimure, iyo kanseri Imana yirukane mu mubiri wawe, iyo diyabete Imana yikure mu mubiri wawe mu izina rya Yesu Kristo. Ubwo burwayi ubwo ari bwo bwose bagusuzumyemo kwa muganga, bagusanzemo ugiye kwivuza, ndabuhakana mu izina rya Yesu, ndabwirukana mu izina rya Yesu, ndabwirukana mu maraso yawe, ndabwirukana mu mubiri wawe. Imana iguha umubiri muzima, Imana iguha amagara mazima katika jina la Yesu Kristo. Akira gukira, akira gukira, biremwe nonaha. Imana iravuze ngo biremwe nonaha. Uwiteka Imana iravuze ngo biremwe nonaha, si ibya kera. Biremwe nonaha, si ibya kera. Gukira kwawe biremwe nonaha. Haleluya, haleluya. Amagara mazima, kubona amagara mazima, kuba muzima mu mubiri wawe, ukaba muzima, biremwe nonaha. Imana irimo iragukiza. Ndabona umubare munini cyane w'abarwayi bari mu gukira. Haleluya, haleluya. Oh, lakita adobini fone my God. Jesus. Imana irimo irakora ibikomeye. Imana irimo irabohora abantu mu buryo bukomeye cyane. Imana irimo irakiza abantu mu buryo bukomeye cyane. Hari ugukira kurimo kubera aha hantu. Hari imbaraga z'Imana zirimo zikiza. Haleluya. Hari imbaraga z'Imana, hari ikiganza cy'Imana kirimo gukiza. Oh, haleluya. Ndabona abantu bagiye gutambutsa amashimwe, bashimira Imana ko bakize. Ndabona abantu bagiye guhamya Imana, bahamya Imana ko Imana yabahaye amagara mazima, Imana yabahaye imibiri mizima. Ndabona abantu bagiye kuvuga gukomera kw'Imana, kuvuga imbaraga z'Imana, kuvuga ibitangaza by'Imana, kubiteka Imana bakijije, ko Imana yabahaye amagara mazima. Oh, haleluya. Ndabona hari amashimwe agiye kuzamurwa. Oh, la kota Steve Venegra. Mwakire gukira, mwakire gukira. Yemwe mwari murwaye, mwakire gukira. Mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Ndagusengeye wowe wari umaze igihe ubyimbye amaguru yawe yarabyimbye. Ndagusengeye muri aka kanya mu izina rya Yesu. Ayo maguru yawe niyakire kubyimbuka, akira amaguru mazima katika jina la Yesu Kristo. Ndabona hari umuntu wari waraheze ku gisasiro kubera uburwayi bw'umugongo, ntabwo yeguka, ntabwo yeguka, kugenda ni ikibazo. Urwaye umugongo, urakuzengereje, ukomereye nabi. Ndasengera uwo mugongo mu izina rya Yesu. Akira umugongo muzima, akira gukira. Imbaraga z'Imana zikiza ziguhagurutsa aho hantu. Oh, kuri icyo gisasiro cy'uburwayi ndagusengeye katika jina la Yesu Kristo. Mu mbaraga z'Imana mpagazemo, mu bubasha bw'Imana mpagazemo, aka kanya mu izina rya Yesu akira gukira. Aka kanya mu izina rya Yesu akira gukira. Aka kanya nonaha mu izina rya Yesu akira gukira. Ndagusengeye, ndahakana izo ndwara mu mubiri wawe, ndahakana ubwo burwayi mu mubiri wawe, ndahakana izo ndwara mu magufwa yawe, ndahakana izo ndwara mu mutwe wawe, ndahakana izo ndwara muri buri organe yose, muri buri rugingo rwawe rwose rw'umubiri wawe. Mpakanyemo izo ndwara mu izina rya Yesu. Akira umubiri muzima, akira amagara mazima. Haleluya, haleluya. Mbega abantu bari mu gukira. Ndabona abantu benshi Imana iri mu gukiza. Ndabona umubare munini cyane w'indwara ziva mu bantu. Oh, haleluya. Ndabona ururimi rwa benshi, akanwa ka benshi kagiye gutambutsa amashimwe. Ndabona akanwa ka benshi kagiye gutambutsa amashimwe.
ndabona nyuma y'iri sengesho hari amashimwe agiye gutambutswa, abantu bashimira Imana ko bakize. Haleluya, haleluya. Nta kizitambwa imbere umugambi w'Imana ku buzima bwawe, nta kizitambika umugambi w'Imana kuri wowe. Yewurira, Imana ije guhoza. Undi muntu wa kabiri Imana yampishuriye ije guhoza. Umuntu wa kabiri Imana ije guhoza. Tega amatwi wiyumve, wiyumve. N'umuntu wageze mu rushako, wageze mu rugo, wubatse urugo, amaze kubaka urugo, ariko urwo rugo yaruburiyemo amahoro. Wabuze amahoro muri urwo rugo, amahoro warayabuze. Ni rwaserera zihora iwawe, ni hasi hejuru, ni intambara, ni imirwano gusa, ni ibibazo gusa, ni amarira, mbese uhora mu bwigunge. Nta mahoro ari muri urwo rugo rwawe, kandi wanze gusenya, urihebye, uri muribaza ngo Mana ndakora iki? Mana wagize icyo ukora. Wumva ubuhanuzi bumanutse, Imana iravuze ngo yewurira, Imana ije guhoza. Dore ikintu Imana igiye gukora, dore ikintu Imana igiye gukora. Mbonye Imana igiye guhindura uwo muntu mwahoranaga amakimbirane hagati yawe nawe. Imana igiye kumuhindura, Imana igiye guhindura umutima we, Imana igiye guhindura umutima we, Imana igiye kumuha umutima muzima. Lekotasti ene my glory. Ndabona amahoro agiye kongera kugaruka mu rugo rwanyu, ndabona amahoro agiye kongera kugaruka mu muryango wanyu, ndabona guhuza, ndabona gushyira hamwe, ndabona kumvikana bigiye kongera kugaruka mu rugo rwanyu, mu ngo zanyu, bigiye kugaruka bizanywe n'Imana mu izina rya Yesu. Yewurira, Imana ije guhoza. Ndabyumva Imana irimo irambwira ngo hari ingo nyinshi zari ziri mu manegeka. Hari ingo zari ziri mu manegeka. Ni ku Uwiteka Imana arimo avuga ngo hari ingo zari ziri mu manegeka, zari ziri mu manegeka. Hari amanegeka izi ngo zari zirimo kabisa. Bamwe bari batangiye kujya mu madivorce, mu gutana, abandi bari batangiye kujya mu bintu by'intambara, by'ibibazo, byo gushwana. Ariko Uwiteka Imana aravuze ngo yewurira, yemwe mwarizwaga n'ingo zanyu, yemwe mwarizwaga n'ibibazo biri mu ngo zanyu. Imana iravuze ngo yewurira, Imana ije guhoza. Nimwakira amahoro, Imana yongeye kugarura mu miryango yanyu. Nimwakira amahoro, Imana yongeye gutanga mu ngo. Nimwakira amahoro, nimwakira umutekano, nimwakira ubumwe, nimwakire guhuza. Imana yongeye gutanga mu ngo. Ndumva Imana imbwira ngo abantu bafite ikibazo mu ngo zabo bari benshi, kandi benshi bari barimo barira, benshi bari bari mu gahinda, benshi bari buzuye amarira. Benshi bari babuze icyo bakora, benshi bari babuze igisubizo. Ariko reka mbabwire bene data, mu gihe nta gisubizo gihari, Imana niyo gisubizo. Mu bukwe bw'Ikana Yesu yabaye igisubizo, yahinduye amazi kuba divayi, ababera igisubizo. Yesu niwe gisubizo. Ageze kwa Mariya na Marita, azuye Lazaro umaze iminsi ine mu mva, ababera igisubizo. Yesu niwe gisubizo. Ageze kwa Mariya na Marita, azuye Lazaro umaze iminsi ine mu mva, ababera igisubizo. Yesu niwe gisubizo. Haleluya, haleluya. Ngo ageze kwa Mariya na Marita, azuye Lazaro wari umaze iminsi ine mu mva, ababera igisubizo. Mana ishimwe cyane. Ageze, ndasubiramo, kwa Mariya na Marita. Murabizi ko Lazaro yari musaza wa Mariya na Marita. Yesu ahageze, ageze kwa Mariya na Marita, azuye Lazaro wari umaze iminsi ine mu gituro, azuye Lazaro wari umaze iminsi ine mu mva. Yesu ababera igisubizo. Nshuti yanjye muvandimwe, Yesu akubera igisubizo muri aho gahinda ufite,
Yesu akubera igisubizo muri uwo mubabaro wicaranye wenda guturitsa umutima wawe. Yesu akubera igisubizo, umubabaro urangire. Ayo marira urimurira, Yesu akubera igisubizo. Areba ibikuriza, Yesu akubera igisubizo, akubera igisubizo, amarira arangire mu izina rya Yesu. Aba bantu rero bari barimo barizwa n'ingo, bafite ibibazo mu ngo zabo, harimo intambara, harimo amakimbirane mu ngo zabo. Imana iravuze ngo amakimbirane ararangiye. Imana iravuze ngo gushwana birarangiye. Imana iravuze ngo kudashyira hamwe birarangiye. Imana iravuze ngo kutumvikana birarangiye. Imana iravuze ngo intambara za hato na hato mu ngo zanyu birarangiye. Imana itanze umunezero, Imana itanze umugisha mu ngo zanyu, mu miryango yanyu. Imana itanze umugisha mu izina rya Yesu. Uwiteka Imana yuguruye umugisha, atanze umugisha. Haleluya! Imana irabikoze, Imana irabikoze, Imana irabikoze, Imana irabikoze. Ndabona imiryango yanyu yongeye kugira amahoro, ndabona ingo zanyu zongeye kugira umugisha, zongeye kugira guhuza, zongeye kugira gushyira hamwe. Oh haleluya! Uwiteka Imana yongeye kubaka ingo zanyu, arazikomeza. Umusingi, fondasiyo w'ingo zanyu, Imana yongeye kuyikomeza mu izina rya Yesu. Topaya mini fonegrayi. Haleluya, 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 haleluya. Reka nkubwire, abari bategereje ko urugo rwawe ruzasenyuka ntabyo bazabona. Abari bategereje kubona ingo zanyu zisenyuka ntabyo bazabona, kuko Imana iravuze ngo no. Imana iravuze ngo no, ntiruzasenyuka, ntizizasenyuka. Imana iravuze ngo hoya, Imana iravuze ngo no. Imana iravuze ngo urugo rwawe Imana iruryamyeho, ingo zanyu Imana izirambarayeho mu izina rya Yesu. Imana izikuye mu menyo y'abasetsi, Imana izikuye mu menyo y'abagome n'abagambanyi mu izina rya Yesu. Imana ihagaze ku ngo zanyu, Imana ihagaze ku ngo zanyu, izirinze gusenyuka, ikuyeho ibyari bigiye gusenya ingo zanyu. Imana irabihagaritse mu izina rya Yesu. Thank you Jesus, thank you Jesus. Hari Imana itameze nk'abantu, hari Imana idakora nk'abantu. Yo, hari Imana itameze nk'abantu, hari Imana idakora nk'abantu. Imana ishimwe cyane kandi Imana ihimbazwe. Se nta muntu waba kano kanya mu buhanuzi bumanutse urimo yumva ari ubwe. Uyu muntu wari ufite amakimbirane mu rugo rwe, umuntu wari ufite ibibazo mu rugo rwe, umuntu wari ufite intambara nyinshi mu rugo rwe, akaba yakiriye ihumure ritanzwe n'Imana, ko Imana yongeye guhagarara ku rugo rwe, ko Imana yongeye guhagarara ku muryango we, ko Imana yongeye kubaka, gusana urugo rwe. Imana ishimwe cyane. Haleluya, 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 haleluya. Oh haleluya. Yesu ashimwe cyane, Yesu ashimwe cyane, Yesu ashimwe cyane. Oh haleluya. Mwami Yesu Kristo nashimwe, Mwami Yesu Kristo nahimbazwe, Mwami Yesu Kristo nashimwe cyane. Umwami Yesu Kristo nahimbazwe, Umwami Yesu Kristo nashimwe cyane. Wowe wakiriye buno buhanuzi ukaba wumva ari ubwawe, wandika muri komanteri, aho muri komanteri ushima Imana, ubwira Imana uti Imana ndagushimira ko uhagaze ku rugo rwanjye, ndagushimira ko uhagaze ku ngo zacu, ndagushimira ko wongeye kubaka ingo zacu, ndagushimira ko wongeye gutanga amahoro, gutanga ubumwe, gutanga kumvikana, gutanga amahoro, gutanga umugisha mu ngo zacu Mana. Amen, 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 amen. Undi muntu wa gatatu Imana yamishuriye, nabonye uri kurira, Imana ije guhoza. Mwibuke yuko Uwiteka Imana yavuze ngo wowe urira, Imana ije guhoza. Nshuti yanjye muvandimwe, wowe urira, Imana ije guhoza. Muri uku kwezi kwa kabiri, wowe urira, Imana ije guhoza, ije guhoza. Muririmbyi yararirimbye, araririmba aravuga ngo nubwo hari mwabarira, hari Imana ije guhoza. Nubwo hari mwabarira, hari Imana ije gutabara. Yo, nubwo hari mwabarira, hari Imana ije guhoza. Nubwo hari mwabarira, hari Imana ije gutabara. Nubwo hari mwabarira, hari Imana ije guhoza. Nubwo hari mwabarira, hari Imana ije gutabara. Nubwo hari mwabarira, hari Imana ije guhoza. Nubwo hari mwabarira,
hari Imana ije gutabara. Nubwo hari mwabarira, hari Imana ije guhoza. Nubwo hari mwabarira, hari Imana ije gutabara. Nubwo hari mwabarira, hari Imana ije guhoza. Nubwo hari mwabarira, hari Imana ije gutabara. Nubwo hari mwabarira, hari Imana ije guhoza. Nubwo hari mwabarira, hari Imana ije gutabara. Nubwo hari mwabarira, hari Imana ije guhoza. Nubwo hari mwabarira, hari Imana ije gutabara. Andika muri comment aho ngaho, wandika ayo magambo, wandika uvuge ngo nubwo hari mwabarira, hari Imana ije guhoza. Nubwo hari mwabarira, hari Imana ije gutabara. Nubwo hari mwabarira, hari Imana ije guhoza. Komeza ubyandike ku bwinshi. Mwandike ayo magambo, muyatangaze, muyature, mubwire Imana ngo Mana, nubwo hari mwabarira, hari Imana ije guhoza. Haleluya, haleluya. Mana ishimwe cyane kandi Imana ihimbazwe. Hari ijambo nasomye rivuga ngo mukomeze kwatura ibyiringiro byanyu, ngo kubera ko wasezeranyije ari uwo kwizerwa. Mukomeze kwatura ibyiringiro byanyu, kubera ko wasezeranyije ari uwo kwizerwa. Ari indahemuka, uwasezeranyije n'uwo kwizerwa, ni indahemuka, ntabeshya. Hari waririmbye indirimbo ivuga ngo ntabwigibeshya ntigiteshuka ku ijambo yavuze, ntigibeshya ntigiteshuka ku ijambo yavuze. Icyo yavuze, icyo yavuganye nawe ugitegereze kizasohora, ntigibeshya ntigiteshuka. Imana yongeye gutanga amahoro mu ngo, umugisha mu ngo, ubwumvikane mu ngo. Icyo cyavivuwe Imana yagikoze. Undi muntu rero wa gatatu Imana yampishuriye uri mwurira, Imana ije guhoza, Imana ishimwe cyane, n'umuntu wageze mu rugo Imana yambwiye ngo abura urubyaro. Nubwo hari mwabarira, hari Imana ije guhoza. Nubwo hari mwabarira, hari Imana ije gutabara. Nubwo hari mwabarira, hari Imana ije guhoza. Nubwo hari mwabarira, hari Imana ije gutabara. Nubwo hari mwabarira, hari Imana ije guhoza. Nubwo hari mwabarira, hari Imana ije gutabara. Haleluya, haleluya. Uyu muntu wa gatatu ni umuntu wageze mu rushako, wageze mu rugo, abura urubyaro. Utegereza urubyaro urarubura. Reka nkubwire muvandimwe, urimo urarira, urarize bihagije, uraboroze bihagije, watanze ibyifuzo bihagije ahantu hatandukanye kugira ngo bagusengere, agahinda karenda guturutse umutima. Imana yakubonye, yakwitegereje, yabonye amarira yawe. Hari waririmbye indirimbo ivuga ngo amarira ya Hana yavuyemo Samweli, amarira ya Sara yavuyemo Isaka. Reka nkubwire, Hana yarabanje arirana agahinda, arirana umubabaro. Sara nawe niko byagenze, ariko amarira ya Sara yavuyemo Isaka, amarira ya Hana yavuyemo Samweli. Imana irambwiye ngo wowe umaze igihurizwa no kubura urubyaro, akira umugisha w'urubyaro. Kakubwire, ntabwo uri umuntu wa mbere nsengeye Imana igaha urubyaro, sibyo ubikora, ariko Kristo namenye nizeye, nabonye akora ibitangaza. Nturi umuntu wa mbere nsengeye yarabuze urubyaro, Imana imuha urubyaro. Ninkubwira ngo akira umugisha w'urubyaro Imana itanze, wizere amagambo aturutse mu kanwa k'Imana, kuko narakubwiye ngo ijambo Imana ivuze ringana n'ikikoze. Imana nibivuze ngo iguhaye umugisha w'urubyaro, uwo mugisha w'urubyaro uwakire mu izina rya Yesu. Uwo mugisha w'urubyaro uwakire mu izina rya Yesu, uwakire mu izina rya Yesu. Uwiteka Imana aravuze ngo akira umugisha w'urubyaro. Uwiteka Imana aravuze ngo akira umugisha w'urubyaro. Imana irabikoze katika jina la Yesu Kristo, mu izina rya Yesu. Imana irabikoze, itanze umugisha w'urubyaro ku bantu bari barabuze umugisha w'urubyaro. Imana irawutanze, Imana itanze umugisha w'urubyaro. Nimwakire umugisha w'urubyaro mu izina rya Yesu. Haleluya. Oh, haleluya.
Oh haleluya, oh haleluya, oh haleluya, oh haleluya, oh haleluya. Imana itanze umugisha w'urubyaro ku bantu bari barabuze urubyaro. Imana itanze umugisha w'urubyaro ku bantu bategereje urubyaro igihe kirekire byaranze. Imana ifunguye umugisha w'urubyaro kuri mwebwe. Mubyakire mu izina rya Yesu, mubyakire mu izina rya Yesu. Ayo marira yararangiye. Ayo marira mwariraga kubera kubura urubyaro, Imana irayarangije. Imana yarangije. Mugiye guseka, mugiye kunezerwa kubera ko Imana ikinguye umugisha w'urubyaro ku buzima bwanyu. Undi muntu wa kane Imana yampishuriye, wari urimo urira, wariraga, Imana ije guhoza. Ni umuntu wadepoje ahantu hose ashaka akazi byaranze. Ni umuntu umaze igihe afite ikintu cyitwa agahinda, intimba, umubabaro wo kuba ari umushomeri nta kazi afite. Wumva uko Uwiteka Imana arimo avugana nawe. Imana iravuze ngo guhera kuri uyu munsi wa none, Imana ihaye umugisha amazina yawe. Imana igiye kuguha akazi. Imana igiye kuguha akazi mu buryo butunguranye, utabikekaga, utabitegerezaga, waramaze gutakaza ibyiringiro, waramaze kumva ko nta kazi uzabona. Imana igiye kuguha akazi. Kandi mbonye muri kuno kwezi kwa kabiri Imana ifunguye iryo rembo. Imana ifunguye iryo rembo muri uku kwezi kwa kabiri, iryo rembo ry'umugisha w'akazi Imana irakinguye, rirakingutse mu izina rya Yesu, kuko Imana yakubonye, yabonye amarira yawe, yabonye agahinda kawe, yabonye umubabaro wawe, yabonye uburyo umerewe, urihebye, urababaye, ariko Uwiteka Imana aravuze ngo haleluya. Imana iravuze ngo, Uwiteka Imana aravuze ngo haleluya, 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 haleluya. Akira umugisha w'akazi. Ugiye kubona akazi kandi keza. Ni akazi icyitondero ugiye kubona utazigera wicuza. Imana iravuze ngo igushyize ahagutse. Akira umugisha w'akazi kandi keza mu izina rya Kristo Yesu. Ni Imana ibikoze, ni Imana biremwe nonaha katika jina la Yesu Kristo. Mu izina rya Yesu Kristo, Imana ibiremye nonaha, Imana ibikoze nonaha. Haleluya, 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 haleluya. Zola kotasti enema. Imbaraga z'Imana. Bela kotasti devene my glory. Imbaraga z'Imana zirimo zirakora ibikomeye. Undi muntu wa gatanu. Imana yampishuriye, wari urira afite ibimuriza, Imana ije guhoza. Undi muntu wa gatanu, nshuti yanjye muvandimwe, tega amatwi wumve. Ni umuntu ufite ikibazo kimuremereye cyo kuba imitungo ye igiye gutezwa cyamunara. Imitungo yawe igiye gutezwa cyamunara. Ntusinzira, ntukibona ibitotsi, urihebye kubera ko ubutunzi bwawe bugiye kuyoyoka ubureba. Amatariki baguhaye cyamunara aregereje. Umva, Imana nawe yakubonye. Turi mu kirere cy'ubuhanuzi. Imana iravuze ngo ihagaritse iyo cyamunara. Kandi kuyihagarika ni uko Imana itanze ubwishyu. Kandi Imana iciye mu nzira udakeka. Imana iciye mu nzira kugira ngo yishyure iryo deni, yishyure uwo mwenda. Imana iciye mu nzira utibwira. Imana inyuzaho utibwira. Imana inyuzaho udakeka. Imana yishyura iryo deni. Imana yishyuye uwo mwenda. Mu izina rya Yesu amadeni arishyuwe. Mu izina rya Yesu. Haleluya, haleluya. Mu izina rya Yesu iyo cyamunara Imana yayihagaritse kubera ko umwenda urishyuwe. Kubera ko ririya deni rishyuwe mu izina rya Yesu. Haleluya. Amarira ararangiye. Ahari amarira Imana ihashyize guseka. Ahari amarira Imana ihashyize umunezero, ihashyize ibyishimo. Thank you Jesus. Merci Seigneur. Undi muntu wa gatandatu. Imana impishuriye. Lokita abonnement de vos graidera. Ni umuntu umaze igihe atsikamiwe n'ibicaniro by'abarozi. Abarozi bakurogiye abana,
abarozi bahumanyije urugo rwawe, abarozi bafunze umugisha wawe, nta kintu ugeraho, uri mu buzima bwo kwizengurukaho gusa, icyo ukoze cyose kirapfa kiranga, kubera ko ibicaniro by'abarozi byarakuzengereje. Wumva uko Uwiteka Imana avuze, aravuze ngo nawe yakubonye umaze igihe urira, umaze igihe uboroga, umaze igihe wihebye, umaze igihe mbese uri munsi y'ububasha bw'ibicaniro by'abarozi. Imana iravuze ngo uyu munsi wa none ikuyeho ibyo bicaniro byose by'abarozi, by'imbaraga z'abakonikoni byakurwanyaga, byaguteraga. Imana irabigutsindiye, Imana irakubohoye, Imana irakubohoye, Imana irakubohoye, Imana izanye kubohoka ku buzima bwawe. Akira kubohoka mu izina rya Yesu. Izo mbaraga z'abakonikoni z'abarozi zakurwanyaga, zagukurikiranaga, Imana irazirimbuye burundu, Imana irazikongoye, zikongokeye mu muriro w'Imana mu izina rya Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Akira kubohoka, akira kubohoka, akira kubohoka, akira kubohoka. Thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Jesus. Urakoze mwami Yesu, urakoze mwami Yesu. Ndashaka guhesha umugisha abantu mugiye gukora mu butunzi bwanyu, mugashyigikira irivugabutumwa, mugashyigikira uyu murimo w'Imana, mugashyigikira uyu murimo w'Imana. Mwebwe mugiye gukora mu butunzi bwanyu, mukarambura ikiganza cyanyu mutera inkunga uyu murimo w'Imana. Ndifuza kwatura umugisha, kubahesha umugisha, kandi murawuhabwa. Mukoresha iyi nimero ngiye kubahereza: 07 82 28 48 07 07 82 28 48 07. Iyo nimero bariyikoresha utera inkunga uyu murimo w'Imana. Reka nkubwire, ntibazagushuke, ntibazakubeshye. Gutera inkunga umurimo w'Imana, gushyigikira umurimo w'Imana, ubu si ubwesikuru, ubu si ubutekamutwe. Kuba wafata mu butunzi bwawe ugatera inkunga umurimo w'Imana, ugashyigikira umurimo w'Imana, aha nta bwesikuru burimo, aha nta butekamutwe burimo. Uranyumva neza? Hari ukuntu abantu bavanga ibintu, hari ukuntu abantu bacangacanga ibintu bakabigorekanga. Gushyigikira ivugabutumwa nta bwesikuru burimo, ahubwo harimo umugisha w'Imana. Menya neza ngo imbuto utanze kuri uyu murimo w'Imana, Imana izayibuka. Kandi umenye neza ko ahantu b'iby'imbuto ni mu butaka bwiza, si mu butaka bubi. Imirimo y'abera izibukwa. Muririmbyi yararirimbye aravuga ngo imirimo y'abera izibukwa imbere y'Imana, izibukwa. Imirimo y'abera izibukwa imbere y'Imana, izibukwa. Imirimo y'abera izibukwa imbere y'Imana, izibukwa. Koresha iyi nimero 07 82 28 48 07 07 82 28 48 07. Iyo niyo nimero ugiye gukoresha wohereza inkunga yawe kuri uyu murimo w'Imana, maze Imana iguhe umugisha. Ukimara kohereza inkunga yawe kuri uyu murimo w'Imana, ca inbox, nyura mu gikari, unyandikire kuri message, umbwire uti nitwa runaka, nyaturaho umugisha, nsabira umugisha mukozi w'Imana, maze gutanga inkunga yanjye ku murimo w'Imana. Ndagusabira umugisha kandi urawuhabwa mu izina rya Yesu. Mugire umugisha w'Imana. Bye bye.